imibanire yawe n'abana bakomoka kuri aba babyeyi bahiga mwabaga mufitanye iyihe shusho? Gusa icyo nibuka ni uko akenshi badushyiraga ku ruhande cyane, waba ugiye nko kwicarana n'undi mwana kugira ngo uganire umubaze icyo mwize cyangwa se agusobanurire icyo mwize, ukabona bo bari babizi. 1994 ndibuka itariki esheshatu hari nijoro, itariki esheshatu hari nijoro cyane, nimba mvuga yuko bino bintu byari byarateguwe z'ukwa kane. Abenshi njya numva bavuga ngo ibintu ngo ni ibintu cyane cyane biriya by'amaradiyo hanze, kumva umuntu arateguye ngo jenoside ntiyabaye yigeze itegurwa n'igizwe mese umugabo bitaga Munyoni waje akatubwira mbere y'uko indege igwa, akatubwira ati ubu igihugu kigiye kwisasira ikindi, dore abatadusanga ari bari bakurikirana. Gusohoka nta kindi kintu mwitabye, yumva ko aho narebereraga maze kuryama hasi haza umugabo bitaga Kigingi, twamwitaga Kigingi niba ari n'umugabo nkuwe yari umusore ufatiwe ayikubita mu mutwe, ubwo nikomvete yari umuntu ushinzwe iki? Ntacyo yari interamusanzwe, yari interamusanzwe afite korani mu gatuza, arimo arasenga adusengera, ariko uko asenga ariko aturikatuje abwira na wa muntu ati ese wagiye kumbwira uhitaga kumva wagiye kumbwira ati basi bakanyica njyenyine ariko abana banjye bakabiyobora, ariko bitavuze yuko uko byagenda kose igisirikare kindimo, nubwo ntarimo hari ariko ndi kumwe nabo kuko ibyo bankoreye uburyo bandukuye numva yuko ari abantu babi. Tekereze abantu kandi ni ibintu ngeze nyemera no kubona, ariko ndabivuga kuko n'abantu babandi birirwa bavuga ngo nta jenoside yabaye, nabo babyumva ntawe utabizi uko jenoside igenosayide mu Rwanda yabaye. Tekereze kugira ngo sonabura ku ngufu bafashe mama ku ngufu ndi kumara intoki n'amaso babandi umunani. Turabasuhuje kandi twongeye kubashimira mwese mukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Uyu munsi tugarutse kandi mu kindi gice cy'ikiganiro, by'umwihariko ikiganiro kigendanye n'ibihe twinjiyemo byo kwibuka ku nshuro ya 28 jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1994. Niyo mpamvu ibumoso bwanjye ndi kumwe n'umutumirwa mwatwibwira. Jean Claude turakwakiriye, murakoze cyane. Ibumoso bwanjye kandi nanone dufite undi mutumirwa nitwa Trusty Alan Inkotanyi. Alan Inkotanyi niwe tugiye gufatanya kuyobora iki kiganiro. Jean Claude ni umwe mu babaye mwayo mateka ashaririye by'umwihariko jenoside yakorewe abatutsi yamukozeho ku buryo bukomeye, ariko ntabwo yaheranwe. Nk'uko tuvuga ngo twibuke twiyubaka, niyo siroga turi kugenderaho, kandi koko abanyarwanda nubwo ayo mateka mabi bayabayemo, nubwo yatugizeho ingaruka zikomeye cyane, ntabwo twaheranwe. U Rwanda rufite aho rwavuye guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1994, kandi rufite n'aho rugeze kuri uyu munsi wa none. Niyo mpamvu n'abana b'abanyarwanda bataheranwe n'ayo mateka, ahubwo dugikomeje kutibuka ndetse tunibuka. Claude turakwakiriye, murakoze cyane. Nk'umuntu wabaye mu mateka asharira jenoside yakorewe abatutsi, wari mukuru warabirebaga, byakugize ingaruka zikomeye cyane, ariko turagira ngo dutangire tukubaza ese muri icyo gihe
wowe ufite imyaka ingahe, byatangiye gute, wari uhehe, wowe wahungiye hehe, waje kuruka gute. Nubwo ni ikiganiro kirekire cyane umuntu yavuga, abanyarwanda bavuga ngo ijoro riba riraye, wavuga bugake bukire, wavuga ukibuke byinshi. Ariko mwanga tuba tujya ngo dukorereze imibyibura n'abantu dusangiye amateka nabo, wenda hajya ahita yibuka ko ati nta kigiye disi byemeze gutya na gutya, ni mu rwego rwo kugira ngo tunakomezanye, si byo? Tuguhaye ikaze rero utubwire wari ufite iyi myaka ingahe, wangana gute icyo gihe? Murakoze cyane. Muri icyo gihe nari mfite imyaka 8. Ibyabaga byose na mbere y'iyo myaka 6-7, ibyabaga byose narabibonaga, nta kintu ntabonaga. Donc guhera muri 1990, 1991, 1992, 1993, 1994, ibyo bintu byose mbifiteho notion. Buri kimwe cyose cyagiye kiri, sinzi niba namuramo cyangwa se uko byagiye bikurikirana, ndabizi narabiribaga. Nubwo wenda rimwe na rimwe ntabashaga kumenya ibyo ari byo, nabibonaga gutyo. Ariko ni igihe kitari gisanzwe kuri njyewe muri icyo gihe. Birumvikana turi mu nshoza y'ikiganiro, ariko se wanatwibwira mu buryo burambuye, se uvuka mu bana bangahe, bimeze gute, watwibwira? Umuryango wanjye twari twese hamwe, twari abantu bagera muri 6, kugeza ubu ngubu hasigaye 2 bonyine mu muryango w'abantu 6. Turakwihanganishije cyane, n'ibyatwisanga. Hanyuma birumvikana mwari abantu 6 musigaye muri 2, abandi 4 jenoside igira gutya ibirabatwaye. Wararebaga mwari muri kumwe na muhunga uko bagiye bagenda, wari mukuru warabirebaga, ni ibintu mwatabasha kwiyumvisha, ariko usa n'ukunda nawe bake. Murakoze cyane. Muri urwo rugero rw'umusaraba nahuye nawo muri icyo gihe, wenda reka mbanze nyure muri make mu guhera mu 1990 inkotanyi z'igitera, nibwo nari natangiye kubona ibintu birimo birahinduka. Hariho itotezwa ry'Abatutsi muri icyo gihe, bafungwa, bamwe bakubitwa, abandi bicwa. Mbireba ndibuka icyo gihe bwa mbere na mbere nari ndi Kabuga, ari naho umubyeyi wanjye papa ariwe niho yakoraga. Kabuga kugira ngo abantu babyumve, ni mu mujyi wa Kigali. Hari icyo gihe hari mu mujyi wa Kigali, ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, mu karere icyo gihe hari yari Kigali, yari Kigali ngari muri Gasabo. Icyo gihe niho nari ndi, nibwo bwa mbere nari mbonye abasirikare benshi, ubundi nabonaga umwe iki n'imbunda zikomeye cyane. Nyuma y'iminsi nk'ibiri nibwo papa yahise agira gutya agaruka muri Kigali, aje kureba mama n'abana be yari yasize, kuko ngiye twari mama icyo gihe hari muri vakansi. Dusubirayo, ariko uko dusubirayo ariko twagendaga tubona imbunda nini. Ubwa mbere nari mbonye ibimodoka bifite imbunda nini y'abasirikare bambaye ku myenda basipaye nini, ibyo twitaga igisoro icyo gihe. Ubwo byaragiye, icyo gihe nari ntaratangira n'ishuri. Muri 1992 biragenda bimera gutyo,
ariko ntazi ngo bimeze gute ariko abantu bapfa cyangwa ubona kumva kwa runaka barapfuye kwa runaka babirushyingura barishe icyo gihe ntabwo babonaga kwica babonaga kugandagura icyenda kabiri icyenda gatatu icyenda kabiri ndumva nanone aho naboneye impfu z'abatutsi nyinshi ni igihe I Burundi habaga ikibazo cy'umuperezida wabo wari umaze kwitaba Imana wari yishwe ariko mu buryo bwo kwihorera abatutsi bo mu Rwanda barapfa ariko wabonaga ari ibintu bateguye ari ibintu n'ubundi ari baraburaga nk'imbarutso kuko wajya hakoma niyumva mu Burundi hapfuye umuntu mu Rwanda barapfuye urumva habaga hariho ikintu cyari kiri mu mutwe n'ubundi bafitanye imikoranire kuko baya bari bafitanye imikoranire kumva habaye ikindi kimwe mu Burundi mu Rwanda haba hapfuye nkabibona gutyo gusa ariko rimwe na rimwe turi nko ku meza turi gusangira ababyeyi barimo barabiganiraho bati si amaherezo azaba ayahe iki akomeza kumva twakwisubiye twagiye muri Tanzania aho ababyeyi babo babaga muri uko kugenda basigana gutyo nibwo icyenda gatatu hageze icyenda na gatatu nibuka ntabwo nibuka amatariki neza kuko icyo gihe nari umwana ntabwo nzi ngo byari bimeze ariko icyo gihe ndibuka hari umuntu wari ukomeye cyane mu ishyaka rya CDR yitwaga Bucyana yari atuye igikondo ku nzira sinzi aho niba muzi kuri sitasiyo Meles inyuma y'iyo sitasiyo nabaga umugabo witwaga Bucyana niwe wari ukwenyutse niba ari perezida wa CDR sinzi rero birumvikana ari umuntu ukomeye icyo gihe yarapfuye apfira mu Butare aho yishwe na PL mbaza iby'amashyaka mu byo byakoranagamo nkumvaga ngo PL ngo MDR MRND ariko numva ni ibintu biri aho ngaho gusa icyo gihe ufite imyaka umunani icyo gihe umunani ufite imyaka umunani se ya n'umunani wari afite igihe nari mfite irindwi icyo gihe rero uwo mugabo apfa icyo gihe nabonye impfu nibwo bwa mbere nari mbonye abantu bapfa icyenda gatatu icyo gihe apfa hapfuye abantu ubwo imihanda yose isoresore interahamwe zari zaratojwe zahise ziba mu muhanda nk'amafirimbi n'ibindi numva induru yavuze aho muri gikoni cyane ko yari ariho yari atuye noneho twebwe rero ahantu twari dutuye hafi y'isoko aho rwa rubyiruko rwirirwaga rushakisha imibereho aho hafi aho ngaho urumva rwari rwinshi cyane aho rero niho nabashaga kuba kuko hari abantu benshi cyane b'interahamwe kandi basa nabo biteguye nanone impamvu mvuga yuko hari abantu benshi mu bayobozi b'iyo miryango mashyaka abari bafitemo ijambo cyane bari batuye muri ako gace hari uwitwaga kongori kuko irindi zina ntumbaze undi bamwitaga Aminadabu mbaza irindi zina gusa barabumvaga baravugwaga cyane undi akitwa Sefa yari atuye aho iriya merezi ya kabiri iba ruguru yaho gato niho yari atuye ngo harubatswe amataje kuba rero bari batuye muri ako gace niyumva n'abambari babo babaga hafi aho ngaho nk'uko muri yari umuntu yari umupolitisiye nyine muri icyo gihe ariko anacuruza n'akabari urumva
habaga isore isore nyinshi cyane zamwiraga aho ngaho abakarani iki bari benshi cyane icyo gihe rero mu 1903 umugabo mu cyane apfa hapfuye abantu benshi cyane ni nacyo gihe umubyeyi wanjye umubyara papa yapfiriyemo ko icyo gihe haje igitero kirukanka mu muhanda ariko mu kwirukanka harawitaga abaminumari bagerageza uburyo bwose bahosha iyo myigaragambyo yabaga yabaye mu guhunga abo baminwari urumva hari bamwe babaga bafite n'imbunda tutazi batuye mu mazu ubundi abana zibaye kera bakuye mu mazu ari abaturage ukabona bari no kurasa ku baminwari minwari nabo mu kwirwanaho bakarasa cyangwa bakarasa no hejuru ariko ukabona ntawe barashe mu kubirukankana rero aho bahungiraga baje begera aho ngaho iwacu ni ukuvuga ngo mu gihe twebwe tutari tuzi ibyo ari byo mu gihe ariko yabaga abizi yumva bakomanze nta kindi kintu yakoze umubyeyi wanjye yaje abasanga kugira ngo twebwe batahadusaba kuko yari yaraje kubona yuko birukanka baza ariwe ashaka we asa nk'aho asohoka mu rugo ajya hanze asohoka mu gipangu kugira ngo batadusanga ariwe ariwe bakurikirana asohoka nta kindi kintu yumva ko aho narereraga amaze kuryama hasi haza umugabo bitaga kigingi twamwitaga kigingi niba ari n'umugabo nk'uwe yari umusore ufatiwe ari gukubita mu mutwe ubwo niko abaminwari baje basatira bahita bafata umurambo bafashe umurambo baramubwira ngo yari atarapfa neza babonye atarapfa neza bahita bamushyira mu modoka niba baragiye kumuvuza niba byaragenze gute gusa icyo gihe ntabutumbiye mbaze ibintu byagiyeho kuko kubera akavuyo kari gahari ntabwo twagiye gukurikirana ngo umuntu wacu cyose twabonaga ntitumusohoka ari ikibazo natwe turi bushyire nyuma y'igihe gatoya rero byarahosheje abajya bajya mu bintu by'imishyikirano bya busimbizi iki twese rero reka ngere muri 1904 kuko n'ubundi byashyiraga icyo gihe ngo habaga imyigaragambyo muri icyo hagati y'icyo gihe habaga imyigaragambyo nabwo abantu bagapfa kuko ntabwo bajya abantu bapfuye ubundi jenoside yatangiye icyenda igihe abatutsi batangiye kumenyeshwa niho byatangiye ariko bikiri mu ibanga ubundi byigaragaje ariko mbere yabo barakumva igihe cyose muri kirya gihe abantu barapfa ahubwo nk'umenye ngo bapfira kuko njyaga kubiva ngo kwa runaka bamugandaguye ntabwo byigeze bihagarara cyane rero nk'umuntu waho ngaho twari dutuye muri iyo ndiri y'izo nterahamwe zikoreye mu ndiri abarokotse hano ni bakeya mu bwuzuzu muri gikorari kandi bakeya kuko abatoza babo niho babo nawe se interahamwe zitorezaga hariya urabona hariya habaga habera egisipo ruguru yaho hari ikintu niho bitoreza uwo sefa niwe wabahaga amamodoka yo kwitwajya hirya no hino amina dabu ni si mbese ni mu ndiri yabo n'abandi bagiye bapfa hirya no hino babaga muri za gatenga iyo ngiyo iyo za rebero za sinzi n'ahandi hirya kode tutararenga ahangaha iyo wenda wari ufite imyaka 8 kandi wari mutoya ariko hari ukuntu abana bagera gutya bakajya ku kibuga gukina nk'umupira iyo mwumvaga abantu wenda bitoza gutyo mwabasha kumenya ikintu
ibyo ari byo ko nk'amatorero hari itorero riri kubyina kugira ngo itorero wenda riri kubyina umupira hari match haba ari match bari gutegura nk'abana bakinaga karere bari gukina ibindi bisanzwe se iyo myitozo numvaga ishingiye ku ki muri icyo gihe cyanjye twabibonaga nk'ibisanzwe ntabwo twari tuzi ibyaribyo gusa twumvaga abantu bapfuye ariko mu gihe runaka igihe ababyeyi batwicazaga bati ntimukajye mujya hariya hantu ntimukajye mwumva biriya bintu kuko hariya hantu ntabwo ari heza twicazaga mu rugo akatubwira ati hariya murapfa mushobora gupfa hari abari abantu ntabwo babakunze ntimukabegere mujye mugerageza ariko reba umuntu batubwiye ngo n'izi mpamvu izi n'izi akenewe iki ngiki barashaka gukora iki ngiki twumvaga ari ibintu byabo nanjye wari umwana icyo gihe ntabwo twabaga turi ku buryo twajyaga no kubareba bitorezaga niyo mpamvu nagiye nyine ayo mazina kuko barabaririmbaga cyane tuzaba ibintu byinshi cyane ubundi mbere ko twinjira mu gihe cy'icyenda na kane wowe nk'umwana mu myaka umunani ababyeyi barahirwaga n'ubwo batari basobanuraga mwebwe ariko mwarigaga ku mashuri imibanire yawe na ba bana bakomoka kuri aba babyeyi bahiga mwabaga mufitanye iyihe shusho gusa icyo nibuka ni uko akenshi badushyiraga ku ruhande cyane waba ugiye nko kwicarana n'undi mwana kugira ngo uganire umubaze icyo mwize cyangwa se agusobanurire icyo mwize ukabona bo bari babizi bo bari babizi ubwo urumva ko niba ari umwana muto abarezi hari uruhare babigiragamo se cyane niba babatandukanya cyangwa n'abana babibwira bakigira kuko babibwiye ntabwo badutandukanyaga cyane ariko hari igihe hazaga nk'amabarura y'abanyeshuri mu batutsi abatwa abahutu ukajya kubona ngo abatutsi n'amaguru byari igihe nabaga ntazi n'ibyari ntabwo mpaguruka hose ugasanga ndahagurutse ntazi ngo bimeze gutya ariko nahaguruka ukajya kubona ukabona umwana wicaraho akankubita yicara naba habaye ikintu nk'icyo ngicyo nahaguruka mu bo ntaribo bakamubita abazi ibintu none ibiki nawe nagera mu rugo nkabaza ariko se bimeze gute iki byose bakambwira ariko simbi agaciro nyuma y'ibintu byose cyane ko nabo mwari cyo rero ntabwo nabo bazi ibyo reka twihute rero tugeze 1994 ndibuka itariki esheshatu hari nijoro itariki esheshatu hari nijoro cyane nimba mvuga yuko bino bintu byari byarateguwe z'ukwa kane abenshi njya numva bavuga ngo ibintu ngo ni ibintu cyane cyane biriya by'amaradiyo hanze kumva umuntu arateguye ngo jenoside ntiyabaye ntiyigeze itegurwa n'ibigezweho mbese umugabo bitaga ubunyoni waje akatubwira mbere y'uko indege igwa akatubwira ati ubu igihugu kigiye kwisasira ikindi ku itariki zirindwi tukumva ngo indege ya Habyarimana yarashwe yahiye kubagurira gushya ibyo byose ibyo yatubwiraga mbere yari yabikuye hehe bigaragara ko byari biteguwe bizwi neza yuko icyo gihe indege ya Habyarimana yubatswe itariki yarizwi cyane kuko yaraje mu rugo ko ntabwo igipangu twabagamo ntabwo ari twebwe gusa twari turimo hari n'abandi bakumvishaga ku ruhande aje kubasura icyo gihe yabivugiye aho ngaho kandi icyo gihe ndibuka ko yari yambaye hari umugozi yari yambaye bashyiragaho ibyuma icyo gihe babyitaga mikino babyitaga korodirete yari umuntu ushinzwe iki ntacyo yari intera rusange yari intera rusange ubwo rero nko mu masaha
sabe tudo isso não vou fazer como tu deixa a minha mãe aí nunca onde tondo aí se rasa a van bandeira moribundo harimo na wa mundi abivuze wabivuze araza hari kintu kikimwe cyari kiri hariya ahitagira gukeje bitumpa inuzi kibatire ngo ibyo nababishyiye ngo ngo ikigiye gukora nuko bamwe bagiye kwisasira abandi muri iryo joro cyangwa mu gitondo mu gitondo indege yarayihinda ngo mama arabyumva yinjiye mu nzu ubwo hari kubera ko inyuma hari hari akandi gapangu hari hari akaryango hahise hinjira abandi mu gihe hinjiye abandi ba bandi bahita basohoka barangeta bagiye bahita babaza mu rugo ati abantu bari bari aho ngaho bagiye hehe barababwira ati barasohotse ahubwo barahise basohoka hanze igihe twinjiye mu nzu nko mu masaha saa yine nibwo haje umugabo bamwitaga Maniragaba yuka yari afite gerenade mu ntoki nta kindi kintu yari afite aratubwira ati mu kanya baraza kubica yabwira nk'ahantu nka famiye cyangwa igipangu cyuzuye igipangu cyuzuye hari harimo nitwe twenyine twari turimo uwo Maniragaba yari ashinzwe iki nta kintu yari ashinzwe yari umuturage usanzwe yari azwi we yasi ntayo nk'aho waciye waciye inyuma araza aratubwira ati niba mutwara ibindi umuhungu aza kubica nahise agira ubwoba ikintu cya mbere yahise avuga yasabye ati ni ahantu wahungishiriza se nanjye nitaga Ismail icyo gihe ntabwo wahungishiriza Ismail basigaye akaba ari njyewe upfa ndabona ariko uyu nguyu basi akarokoka ati ni ahantu nawushyira kuko iyo babonye hari umuntu uhishe umututsi uwo wese icyo kuza ntabwo amahanga ntabwo ntibasiga ahangaha turabonana ibaza bagerageza uburyo bwose bamwumvishe ndebe ko basi babarika kutwicara aho ngaho akomeza kutuganira nuko yaba umuyisilamu afite korani mu gatuza arimo arasenga adusengera ariko uko asenga ariko aturivuganira abwira na wa muntu ati ese wagiye kumbwira uhitaga kumva wagiye kumbwira ati basi bakanyica njyenyine ariko abana bange bakabiyobora kongo rwo n'uwasaga n'uhagara interahamwe aho ngaho arazwi cyane kongori amatuku batuye igikondo baramuzi umugabo munini cyane munini cyane yarazwi cyane Maniragaba ubu ngubu aravuga ati shuki ntabwo bishoboka iyo baba muri amalisite ntabwo bagira gutya kuko n'inama yateranye irabazi neza ariko mu buzima gusa ngiye ndakomeza ngira ngo isabwe gusa bishoboka mama mu kintu akora akunda gusengera n'umucanga yabuze icyo akora mbona kuko ko hari ikibazo gihari natwe ubwo twarabibonaga tubona yuko hari ikindi kibazo gikomeye cyane tubona ko urupfu rutwegereye ubwo mu masaha atanu saa sita tubona ko tubona ko imbaraga gusa abana n'abantu baraje
ta iki cyakoze kintu ari satubwira cyangwa kugira ati musoke hanze cyose ngiye n'inyuma yose twagiye nanyuzwe ni ka karyango tubona karafunguye ndavuga ati nisohoke dushobora gusanga hariyo abantu bityo dusanga reka tubikore nta kuntu tubiye tugiye inyuma yose ubwo ya mafirimbo biraje indirimbo bazaga baririmba zasingizaga ibyabo ati tu kandi akenshi baririmbaga bagiye kwica abantu baravuga ngo ngo tubatsembatsembe ni iryo jambo nakundaga niyo se ngo rero tubatsembatsembe nuko baje baririmba amapirimbiki bageze ku miryango bakubita bakubita imiryango ubwo mu gukubita imiryango bafunguye batungurwa no kubona bamubonye murakora icyangaha ki byose mwati ndabinginze muri kumubyeyi tukaba turi kuganira we na muzagera ku bundi nahari banumviranaga banumviranaga kuko iyo utumbyara umwe nyine urumva bari barabaswe n'ubwicanyi hari igihe nabo bicanaga ubwo ari inginga yinginze tubona baracurutse basubire basubiyeyo manirajyana nabo bagiye inyuma bagiye inyuma basohoka ariko hakaba hari abandi bakase ruguru y'intuzi babadusanze inyuma y'inzu inyuma y'igipangu nyine babadusanzeyo ntibagira ikintu batubwira bari ba umunani bari umunani barinjira binjiye ni ikintu bakoreye mama ntabwo nzakibagirwa ni ikintu ubundi cyambaga mu mutwe ni we wari ukizi nanjye ko peti fo yari mutoya ariko ibintu bakoreye mama hari abantu babi tekereze abantu kandi ni ibintu ngize nkenera no kubona ariko ndabivuga kuko n'abantu babandi birirwa bavuga ngo ngo nta jenoside yabaye nabo babyumva ntawe utabizi kuri bose jenoside mu rwanda yabaye tekereze kugira ngo sonavuga ku ngufu bafashe mama ku ngufu ndi kumara intoki n'amaso babandi umunani umunani hari harimo uwo bitaga rutuku uwo bitaga rambo uwo bitaga sudi uwo bitaga silver n'undi bitaga kigingi ubu ni amazina numvaga gukina abandi bo ntabwo birikana kuko ndibuka baje bafite bamwe imbunda abandi bafite imiheto ikiki yose ibyo bintu byose byabereye mu maso yanjye ishusho ndabibona mu kugaruka kwa mugabo basanze ibyo bintu birimo birakorwa biramubabaza cyane ubwo iyo ageze gutya ahamagara ushinzwe interahamwe ndumva ari we Aminadabu amuhamagaye sinzi ibyo bavuganye ntumbaze nyuma ajye kwambara abasohotse mu muziki bamuteye ejo mu mwanya wa gatatu ariko ari kuvirira na gutya gusa ndabona ari kuva amaraso ntabwo bamuteye ngo apfe bamuteraga basa nk'abamukenera bamukenera kure bamuteye amaguru ikintu cyose
ntambuko kugira gutya dufata intuza ibitambaro uwo mugabo abikoraga amuzirika arangije naramukora bigeza arigenda dusigaye aho ngaho ubwo muri urwo rugo aho mu rugo nyine hari aho undi marume we waje kudusura ariko we mbese yaje kudusura hari abandi bantu yari yaragiye gusura hirya y'iwacu ntabwo hari ku bihari aho bita abona sinzi abahazi muri gikondo icyo gihe hari muri gikondo icyo gihe hari muri gikondo hose muri kigarama abazi muri kigarama ni ruguru yaho isoko rya butare yabaga ukomeje hirya aho yari yagiye gusura rero ni aho bita karugira twahitaga ku karugira ubwo twararyamye asa no kuryama buriya ntabwo twabashaga kuva aho ngaho kuhava igare kwicirwa mu muhanda ntabyo kuvuga ngo ujye kuko twari dukikijwe ndikubwira ngo ahantu twari dutuye nta n'ubwo wavaga nk'aha ngaha ngo ugere yari utarabona abanyeshuri hari mu kigo cyabo hari mu kigo cyabo dufite duhitamo kumuhunga aho ngaho ku ijoro ryarabaye mu gitondo siteye ubusimbusi ubwo wa mubyeyi batira ibyuma bimeze bite haracyaraho hataka gusa kubera uburibwe iki umunsi ukurikiye nyine nibwo haje igitero kiba kije mu rugo kiri kumwe kirimo abasirikare mbere yaho ho gatoya mbere y'uko haza hari umwana twitaga mugogwe yitwaga mugogwe cyari igihe cyo gukina amabiye yari yaje mu rugo turi gukina ariko nawe yaje mu rugo ari uburyo bwo guhunga iwabo bamuhereje nk'aho ngo basi abarebe ko ariho yarokokeye mu gihe asubiyeyo twagiye kumva twumva imbere y'iwabo barangiza hose asubiyeyo bose bibuka ko nyuma yaho nuko icyo gitero cyiza mbashije kukibuka kandi aciye ahasanga ibirango y'abana bose bose n'ababyeyi bose n'umwana yarabikibuse gusa baranga umwe bamukubise buriri mu mutwe undi bamukubise iki ngiki cyashwanyutse undi bamuciye uko bashaka akaba umuntu ajya yisekera umuntu ajya yisekera akari gasekwa n'abakiriya byari byoroshye kirenge ubwo reka tujye kuri cya gitero cyacu cyaraje badusohora mu rugo mu rupangu kigizwe n'abandi umunani cyangwa n'igihe noneho haje ngira ngo ni batari yo muri rwanda yose ije kureba twebwe harimo abafite imbunda kuko babahaye imbunda noneho hari n'abandi urabona uburyo inkotanyi zafashe uno mujyi mbere y'uko ziva hariya hano hakurya muri senyine cyo gutwita muri senyine zazamutse zihita zijya ku irebero hariya mu kujya ku irebero hari aho zasanze bamanuka bahunga bakongera muri cya gice noneho ntibaba babandi twari babagaho ngaho hiyongeraho n'abandi bari bahunze iyo rugo abo mu gashyikiro no ku irembo za kigali niyo ngiyo baramaza baracumbikaho ku bya gatanu aho bitaga ku muhanda bitaga ibya gatanu abazi igikombe barahazi cyangwa se kigarama barahazi bacumbikaho ngaho mu gucumbika aho ngaho urumva ni umunsi wa kabiri umunsi wa kabiri ngo bahise babwira abagore n'abana ngo bahunge hasigara abagabo gusa rero ntabwo byari bushoboke cyane ko yari yanakomeretse ntabwo byari bushoboke
ngo abere n'abantu baragira ariko twebwe dusigira aho ngaho ntanubwo twari tuzi ko abantu ababwira icyo gusa twumvise bisa nk'aho abantu bacecetse bashizemo aho ngaho muri iyo karitsiye kuko bamwe bari baho zasigaye abagabo n'interahamwe aribo kuko ni wo wahungaga usize izo nterahamwe uri umugabo arakwicara kuko babonaga utari kumwe nabo ubwo mu kugendagenda gutyo nibwo hagize gutya haza cya gitero kiba kiri ku isanga bitewe bite ngo haje umuntu utatuzi waturutse iyo ngiyo mu gihe abonye amaraso iki byose aba ati n'umututsi kazi mfite amamagarira barahamagaye abuze amafirimbi baje ngo twatwara mu buzi twaramusohoke turasohoka tuba dusohotse hanze mu gipangu duhita duhura n'abandi twari duturanye nabo sinzi aho bari bavanye sinzi mba nz'abana ababyeyi natwe twabitaga ba mama runaka ba papa runaka gusa harimo uwo bita mu metode n'undi bitaga kibihira babasohoye nabo babajyanana nabo aho babiciraga rero ariko twari tutaranahamye noneho bari bararetse kugira gutya ngo babicire mu mazu n'iki byose ariko noneho basigaye babicira ahantu babonye ibyobo iki ibyobo ariko nabyo byiteguye sinzi niba ari ari ukwitegura kuko aho biciraga bari bamaze kumwica none aho biciraga muri muranamuzi umunyamakuru umunyamuzi w'icyo bita gereza tarisisi gereza tarisisi yari umunyamakuru ku bintu by'u rwanda nawe yari amaze kwitaba imana yishwe aho muri urwo rugo aho bita tarisisi noneho iyo seta ahantu yari iri twari nko gutera intambwe yo kurwana nari nk'intambwe n'amagana atanu kugira ngo ugere mu rugo urumva imbibi zose zabaga aho ngaho twabonetse ku zuba ngo baradushoreye n'aba babyeyi n'iki byose baratujyanye duhita duhuriramo na wa musaza wa mama dusanga nawe ari muri abo ngabo bari bazanye umwe ahita avuga ati dereva niba ni bene wabo bose bajyane ngo tubatangire abadushoboye tugeze aho ngaho kwa rugiriza ati mwinjiremo hariya benshi bamwe babataye mu cyobo abandi bari aho ngaho abandi bakiri gutaka batarashiramo umwuka iki mu kugira gutya sinzi ukuntu babwiye umusaza wa mama ngo ngwino aba ari we duheraho baramufasha bamenagira umutwe n'umuntu mureba tureba twari turi kwitira aho ngaho tureba rwose ubwo babafashe mama metode na nyina wa guhu wese barakwita barakwita reka sinakubwira mirongo bashya noneho tuba tugezweho kugeraho haba haje abandi baje kwica bahita bavuze ngo eee ngo twongere twariye niyo na bya bitutsi byabo ntabasha gusubiramo mbabwira ngo twongere twariye mu gihe bari kurangarira ba bandi bazanye haza umugabo bitaga daniyeli ahantu bicaye bari impande ziri hakurya hariya noneho ushobora kuba waca munsi yawe ukareba mu bikapi ariko ntacyo hariya ubwo mbageze gutya nari inyuma nshiyeho haba hari umuntu wambonye ngo urengure abaretse ngo bagende mu bice byose bavuga muri ya magambo ya materime yabo ntazi arati niba uzanye urumva njye nari nagiye ariko ntabwo ndumva buriya yaba ati niba uzanye reka njye kubishakira kuko nagiye kubona aje gutumira ngo barabakora
afite imbunda ariko ntacyo yageze gutya afata ya mbunda agasa hejuru basa atagaruka afite ya mbunda ndetse nyine bivuga ko arangije gahunda ntibabyitaho n'abana n'utwana hari murumuna wanjye n'akandi gatoya yari kamaze nk'imyaka nk'itatu yibarutse ubwo nibwo bazize gutya ngo njye nari nagiye nkumbaza ibyabaye aho ngaho ngeze hirya nsanga peti furere nawe turahagurira sinkumbaza uburyo yabaturutse nawe ubwo tuba turamanutse ubwo ubwo danyeri yasabwe ati ugiye n'imiti mujye ku kiliziya kiliziya cyari cya hari igikorwa tujyayo tugiyeyo twaramanutse gutyo ngo ababyeyi twanabasize aho ngaho nyine n'akana gatoya nkumbaza ibintu byanze muri icyo gihe ubu twagiye tugeze ubu ni nko ku munsi wa kane twagiye dusanga hari n'abandi bantu benshi hari n'itariki umunsi wa kane hari n'itariki y'icyenda cya mucumbi dusanga n'abandi abana n'abakecuru n'iki ariko nta n'umwe uvuga gusa amaze gutya asibye umupadiri nk'aho hari wakundaga kubasengera ariko icyo gihe ntabwo nari nyirana n'undi gutekereza ibintu birimo biratubaho byawe ntari kubasha kubikurura neza narabaye nk'ikishushumba na bisi numva ntagitekereza ariko akantu ko kugenda ko kandi mu mutwe ko ntagomba no kuguma aho ngaho ngomba kwikomereza ariko twagiyeyo nyuma sinzi ukuntu muri cya gihe bari barimo barasenga hahise haza igitero haje igitero kiraza kirimagura ba bantu bose bari barimo aho ngaho twebwe duhita duca ahantu hari ahantu kwa padiri twajyaga gusaba imyembe tugiyeyo ariko dusanga hari abantu barimo bararasanirayo mu kurasanirayo ngo hari umugabo witwaga Sebera bakekaga ko ngo ariho yihishe Sebera ni umugabo yabaga hepfo umanutse kuri banki hahoze banki popiyeri umanutse ujya za sodomu nibwo ko twajyaga dukunda kujyayo akaduha imyembe cyane yari afite ibiti by'imyembe cyane ariko ubwo ngo icyo gihe bagiye kumwijya ngo niba yarahungiye kwa padiri bakajya barasayo cyane mu kurasayo cyane ubwo twumva amasasu menshi gusa nk'aho duca inyuma gutya turagenda tugituca muri biriya bice bya sodomu turangije turongera turazamuka twumva ntitumenye yuko turi kuzamuka dusa nk'aho turi kwegera aho abasirikare bari bakambitse kuko bari babamanuye nyine ngo tugiye kuba tubona twitaye muri abasirikare abandi basirikare ibyo bari bari bakeneye bwa kera nta byarimana tuba twitaye muri abasirikare twitaye muri abasirikare turavuga tangana na mabati menshi ariko tukabona niba twitaye bibereye mu byabo dusa nk'aho tubaca ku ruhande ariko umwaza kugira gutya baraduhamaga ati muze hano turagiye ese bimeze gute ko muri mwenyine ababyeyi bari bagiye bati bahunze baradusiga ntabwo tuzabona aho bagiye ibi ngibi ni ibyo iwabo baba bapfuye byarangira bigatoya ntabwo tuba buri muve aha ngaha mugende turakomeza noneho byaba n'iby'ubwana turongera turazenguruka tugana mu rugo ubu niwe na murumuna wawe njye na murumuna wawe mu kugera mu rugo twahasanze atapfuye ko twaze kugira ibyagenze ntumbaze uburyo byagenze ntabwo nigeze mbimubaza akirembye ariko ibikomere bya bikomeye bikimuriho cyangwa babajyanaga ngo bajya kubica we ntabwo bamujyana bamusize baramujyanye twese baratujyanye batujyanayo ariko urumva ngewe na murumuna wanjye twagiye turi kumwe murumuna wanjye sinzi uburyo nawe yaciye hirya bahuriye mu nzira turahurira mu nzira
mama uburyo yagarutse mu rugo sinubimbaze kumvaza mu bibazo bye akidukubita amaso yarese atubwira ati ntabwo ndashaka ntabwo ndashaka hano ubwo icyo gihe hahise haza ni wa mugabo uhita amaniragaba ashobora kuba ari nawe wari wari kuba ari wabikoze nawe agasa nk'aho yongera akamugarura mu rugo atatubwira ati ngende twumvishe ko i Nyamirambo batarimo barica mugerageze murebe uburyo mwajya i Nyamirambo tugenda ducengacenga bariyeri iki byose kuva kuba twari tuvuye muri karitsiye aho ngaho twese tumanuka tujya za Rwamara Rwamara rero ihana imbibi nanuza na Nyamirambo aho ngaho twita Nyamirambo twari urumva sinamuko wenda abahazi za Gikombe bose barabizi bahita babimenya kuko kwari ukumanuka uca mu rutoki uhita umanuka ujya Rwamara uhita uzamuka ujya mu Biryogo ujya za Nyamirambo yo hejuru ubwo twaragiye duhura n'igitero cyari giturutse za Nyamirambo ariko hafi aho nganaho hari bariyeri twayigezeho ariko tukabona abasirikare benshi n'interahamwe bafite imbunda amasasu iki byose tubanyuraguramo gutyo ubu haba hari umuntu wakundaga kuza gusura umugabo bamwitaga agoronome aba atubonye ataduhamagara ati muze hano turagenda mu kugenda aba ati bagabo rero inshuti zanjye aba bana baratunze tugomba kubihisha arabatanze abatunshize hariya hamwe n'abandi barimo bicaje iki turicara aho igihe umutima ukabyumbwira ati mwikomeze mwigendere kuko hari abantu bari guhunga iyo za Nyamirambo hari harimo akavuyo mu kutwicaza hariya hari ukuntu naciye inyuma gutya ndi kumwe na petive nawe arankundira akangenda inyuma kuko karakaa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 
ubwo sinzi umuntu agiye kwicara ku muhanda ku murongo hirya ku ruhande rw'abandi bari bari aho ngaho uwari uri aho ngaho bati uwari utegereje kwicara ntabwo ngeyo mwumva sinshaka no kugenda ariko umutima ugahita umbwira ati komeza ugende twageze gutya twumvira umusaza wari uri aho ngaho tugiye ngo twarazamutse inyamirambo tugera mu biryogo ku musigiti w'inyamirambo tuhasanga bariyeri nabo twasanze bariyeri nabo baraduhagarika abanyamurava yo mukajya heza bati dutuye hariya hirya kubeshya bagira ngo byari ibyanjye icyo gihe ndababwira ati dutuye hariya hirya bari badutumye hariya hirya ariko baratuvumbura batuvumbuye nibwo kugira ngo bityo baravuga bati mugende ahubwo muva aha ngaha turakomeza ariko hakaba hari umuntu wari wikoreye igikapu kuko bari batubwiye ko i Nyamirambo kuri sitade hariho abantu barimo barahurira bategereje guhunga bagakomeza ubwo twakurikiye uwo muntu kumbi aho batubwiye ntabwo hari hari abantu ahubwo hasaga nk'aho hari inkota iyi ni inkota abasirikare barabyemani bari bakanditse nk'ahangaha abandi bari nk'abasinzi kwirafiki niba muhazi kwerepe niho abasirikare barabyemani bari bakanditse abandi bari ku musigiti bwo kwa kadafi noneho simba tumenye yuko dukurikiye umusirikare turamukurikira nk'uko habyarimana ariko yambaye igisivire afite umupanga ntabwo ari umupanga ubanza ari ikintu kimeze nk'icyuma n'imbunda ku rutugu aragenda ariko bisa nk'aho yari yahunze nawe yari nk'ahandi babatesheje bakaburana agasanga bene wabo aho ngaho
turamukurikira rero tugenda ngo baramuhagarika bamuhagaritse ari bivuga amaze kwivuga bariya bana se muri kumwe ati wapi ntabwo turi kumwe yewe bamuze yamo turagenda tugeze imbere yabo ubwo abasirikare babibonye bati bicare hari igiti bicara tubonera mu byishukuri bashaka kutwica duca ku bariyeri bariyeri imwe niyo yaduhagaritse ahita ababwira ati mubihorere turakomeza turamanuka tugera ku muntu araduhagarika duhagaritse avuga ati nta kindi kintu bari bagiye mugende kuriya mugabo umugabo wari uhari yari kumusiga agace gusa iyo umukozi wabo uzamwakira hakaba hari umusaza na papa wabo umusaza yabati kwezi yabakiriye umusaza ikintu ukora yabati umugenzi tubura ikintu dukora yari yakiriye mwe wenyine cyangwa ari n'abandi yari yakiriye mwe wenyine cyangwa ari mwe twenyine n'abana n'umuryango wenyine kuko umusaza bari batuye abahise ari bakavukire umusaza abasirikare bati ubundi bavuga yanabamerera nabi mugende ndabona mufate utwanya mugende twahana tuba twahagarariye umunsi ubwo nta kindi kintu twagomba gukora sibyo kuzirira muri twese tumanuka aho bita munsi y'ishyamba rya kimisanya yaba ahitaga za kimisanya nabo kuko twamanutse niba kuri hepfo muhazi twamanutse mu kayira gahari kagenda katubwisha rwamara sinzi ni ukuntu bahita ubu ntabwo mbyibuka duhita tuzamuka noneho tubona yuko aho turi kuzamukira dushobora guhinguka iwacu twitaye washakaga kwitahira tubona ati ntuze kuba by'abana twisubirireyo dusubireyo nta kindi kintu cyanikiye umubyeyi wanjye wa mwana muto na mama n'undi wasaga nk'ukurikirana tifu ya nini cyane nta kindi twahise twinjira muri mukizo n'umugore wa mwana asanzwe bageze igihe twinjira mu cyumba cy'umuceri hari ibishyimbo byari bihari byari byanagaze bimeze nabi inzarugu yari itumereye nabi tumeze nabi cyane icyo gihe nta kintu cyashyiragamo twari kugenda gutya niba n'imana irinda ahantu ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora kumara n'isigira muri itatu cyangwa ine nta kintu akoza mu kanwa kandi agenda kandi agenda ntabwo rwose n'ubu si byiyumvisha ubwo twahamaze ijoro rimwe kumbi
nubwo twagiye tugana iyo ngiyo inkotanyi zari zinafashe twarahinjiye wagira ngo ntibigeze bagira ubwo mu kuba twari turi aho ngaho hahise haza abantu bagendagenda turapfuye ariko narebye gutya kuko n'icyo gihe bari bakivanyemo narumva nsanga nta bantu bambaye ibigofero mbona ari abantu batuje cyane ariko mbona kuvuga ko abari makeya ari gakeya mbona hatuje cyane abantu ko nzi ku bundi baba bafite amafirimbi bafite ibiki nababa noneho ni bwoko ubona hari ikintu cyahindutse aho ngaho nta muntu uri kuvuga kandi ukabona abo basiri abo ntabwo nabitaga basiri kuko ntabwo bari bambaye imyenda sibyo umwe na umwe wambaye igishati cy'ikinyuza cy'icyo cya gisirikare n'agatenge mwene aha ngaha n'ingofero yari afite n'icumu ariko nabona ni abantu badasanzwe batuje batarimo baravuga nubwo bari bari hafi aho ariko ntibavuga ubona ari abantu bafite ikintu bariho batandukanye na bamwe na bisanzwe ndiba ubwo nicara abona bati abona umusinzi ntabwo nzi ko turi bubakire rwose ni ukugira gutya sinzi akantu petiferi yagize yacukuje nacukuje kikubita hasi ijwi ngiye kumva ijwi ni bande barimo aho ngaho musohoke buhoro nta n'umwe unyeganyeye ubwo bari bahagaze ubwo haba haje n'abandi nabonaga bameze batuje nabonaga ari abantu bari ku kintu runaka ubwo hahise haza buhoro bumvise nta kintu nta gikoma haza umwe buhoro baratumye muri kumwe n'abandi ntabwo muri kumwe ko muri hano aha bari n'ababyeyi ba imirambo gusikiriza abandi batabazi tuzamura kwirebera aho bari bafashe tugezeyo dusanga umugabo mwiza n'ubu wamunyereka kabisa aratuganiriza ati ntibigire ikibazo umeze neza ntibigire ikibazo abandi bameze gutya na gutya bicaga ariko twebwe ntabwo twicara ahubwo turimo turatabara ntabwo nari bubimenye ntabwo byari bushobotse kubimenya ko twari batuye ntabwo twari bubibaze ariko amabomba ari yayandi aza tugwa hejuru aca iki byose urumva barasaga bibwiye neza ntabwo iki byose barasaga gusasa ni byinshi cyane wumve yuko intambara yahariye kwirebera yose yari ku mutwe wanjye byose yose ushobora kuyihagarika jenoside yari mu nama byose twabibonaga gutya ubwo baduhereje amata n'amabiswi biswi baryoshye n'umuryango nari n'ibindi biswi cyuzuye n'ibindi babyitaga konfitiri ni konfitiri babyitaga konfitiri by'umuhondo by'umutuku harabona ati ngani ni iki turarya ariko ntabwo ari utwinyine twabibona hari abandi b'abandi bakijije bari nka mirongo inani ariko twebwe kubera ko nibyo twari twibwira uwo mwafande yari yatwihereranye arimo aratwongora aduha amata agira ute kijya atwuhumuriza ikibazo ukuntu bari njye sinkotanyi zari zitandukanye nta muntu wajyaga muri icyo gice batabanje kumva ubwo habaga hari ibintu by'ibisasu n'ibiki byose ariko barabanza bakakuganiriza bakagusubiza muri mutu bamara kugusubiza muri mutu bakagushyikiriza abandi ubwo twaraye ijoro rimwe ijoro rya kabiri irya gatatu bahise batumanura ahari urusengero rw'abadivantisiti
ubunuru uracyahari b'abadivantiste nyirambugongo twari twasubiye igikondo ariko bahafashe interahamwe bazirukanye ziriyo za Nyamirambo ahubwo urumva twavuga Nyamirambo dusa nk'aho twisubiye ibibazo ariko turi gusanga amaboko yo kudukiza tutabizi ntabwo twigeze dukomeza twebwe twahise tuguruka twaraye aho ngaho abadivantiste mu gitondo cya kare twari kuko ziraje zirapakira harimo abaganga harimo ikintu cyose abakubitse kimeze nk'abagura tujya n'ibyumba twavuye ibyumba rero tugaruka kubera ko nta n'ababyeyi nari mfite nabanje nako nabanje gukomeza kwibanira n'abasirikare ariko mbona nari umwana mbampa umubyeyi umwe nawe ntiyibuka nawe ntiyari yifashije tuzamenye aba bana ubundi musubire muri Kigali cyangwa se ahandi hantu mwumva mushaka kuko twaranje kubafata ubu twaranje tuje direkitoma twahise tuzi njye nahise njye ubu niho nari nzi twahise tuzi igikondo ariko inkotanyi zigikomeza kurwana rero ntituyimira aho ngaho kubaba nibwo twumvise inkuru ko n'igihugu cyose nagiyeho iminsi nyine ariko muri uku kubaho ngaho hose n'umubyeyi yadutaye iki tugenda tuzenguruka gutya dufata ibyo tubonye ibyo tubonye tubona n'abasirikare bakavuga twakundaganaga n'abasirikare cyane uwo twahuraga nawe twagera gutyo ukabona akuyemo araduhereje turakomeza gutyo ikintu cyerekeranye n'inzara cyo cyahise kibura kuko wenda tunagana ku musozo ko ndanagushimira ko wabashije guhinga ubundi ibi ni ibintu bijya mu gitabo wavuga byinshi unateganya kuzakora mu madokima atari mu bitabo ko tuba tubiganira imbere y'ikiganiro ni byinshi ahubwo wabashe kubizima neza ndibaza yaba abavandimwe yaba umubyeyi wabashije kubashyira mu cyubahiro mwabashije kubonaho imibiri yabo imibiri mwabashyira mu cyubahiro ari hano ku gisozi kuko urumva ntabwo ni ukuvuga ngo nyuma y'icyo gihe ntabwo namenye ngo bimeze gute ariko abafite amakuru neza nuko abari bibariciwe aho ngaho muri ako gace abari bagize gutya bagashyingurwa nubwo bitari byiza ariko noneho imibiri yabo yatunganyijwe ikazanwa mu gisozi hanyuma ni ukuvuga ngo abari bari aho ngaho muri icyo gihe bose hari igihe cyageze barabakusanya aho bari bari hose ubundi babazana hano ku gisozi birumvikana abadukurikiye abakomeje gukurikira iki kiganiro kirimo ubuhamya inzira itoroshye y'uko Claude yabashije kurokoka nubwo ababyeyi be abavandimwe be jenoside yabahitanye ariko Claude we urugero rwo kwiyubaka aracyarukomeje ndetse n'umuvandimwe we kandi ntabwo yaheranwe nabyo iki twavuga ko ari nk'igice cya mbere ari nk'igice cy'ibanze hari ibindi tuzajya tuganira ndetse n'umusanzu witeguye gutanga ku rubyiruko n'ibindi byinshi tuzajya tuganira nk'uko muzabibona ku mashini atandukanye twanyujeho iki kiganiro ariko tugana ku musozo Aaron Inkotanyi nawe uru rubyiruko ntabwo ndi bukwaze ngo mubangana gute gusa wari muto kuko nanjye nari muto iyo Claude we yaraturutaga birumvikana arani nk'urubyiruko niki wavuga ku rubyiruko rutazi nk'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu cyumweru cya 1994 ndabyumva gutyo tumva n'amakesi ukumva nk'umwana wavutse nyuma arakubwira ibintu nawe ubwawe utabasha gutekereza wabikuye
birimo nuko gupfobya cyangwa nuko guhakana. Arani uba mu itangazamakuru warabyize urabyumva, ikibazo cyo guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi turi kumwe na Claude arabitwibwiye, ubibona gute mu rugo? Reka mbanze nshimire ingabo za RPF Inkotanyi, kambanze zishimire ku bw'ubutwari n'igikorwa bakoze, kuko uyu munsi twumvishije ubuhamya bwa Claude ariko ni kubw'impamvu ebyiri, ni ukubera Imana na RPF. Tubashimire ku bwa gahunda baje bafite y'ubumwe n'ubwiyunge, niyo mpamvu tuvuga ngo ni leta y'ubumwe kuko yari afite imbaraga n'ubushobozi bwo kuba bakihorera ariko ntibabikore. Abakoze Jenoside ntabwo aribo bayitekereje, yatekerejwe n'abayobozi bari bariho, barabatoza bahindura imyumvire yabo babashyira n'ibyo bashaka barabikora. Uyu munsi twebwe twabyirukiye twavukiye dukurira mu biganza bya leta y'ubumwe n'ubwiyunge, ari nazo mbuto twari dukwiye kwera, ari nazo twari dukwiye natwe kubiba bazadukomoka. Uyu munsi urubyiruko rumwe na rumwe dufite amahirwe yo kuba dusoza kwiga bakatujyana mu itorero ry'igihugu kugira ngo ya myumvire cyangwa yego ya myumvire leta ifite y'ubumwe n'ubwiyunge idushyiremo. Nujya kureba bamwe mu rubyiruko bafite imyumvire itajyanye n'uko leta ibishaka, ushobora gusanga 30 harimo umwe cyangwa babiri bazibyo andavuga batanye sibyo ariko byanga byakunda barahari. Burya rero si abo bana ahubwo nabo bakomokaho. Icyo mesaje mfite rero ku rubyiruko badukurikiranye bashobora kuba bareba kino kiganiro, reka tugende mu murongo w'ababyeyi bacu, ndashaka kuvuga mu rwego rw'igihugu sibyo, tube urubyiruko rwunga imitima rufite twavuga ngo dufashe amaboko y'ababyeyi bacu sibyo, ndetse bo barimo baragenda hari ngo tubabike turimo turazisoroma, hari igihe wasanga twe bazadukomokaho batazabona izo basoroma, ahubwo natwe duharaniye kwiriza izo mbuto kugira ngo bazabona izo basoroma. Claude, dusoza hari mu masego na make hari ijambo wavuga rigufi ryo gusoza? Urijyane n'iki kibazo nenda kwibariza. Ukimara kubona uburyo ki ingabo za RPF Inkotanyi zibatabaye, watindanye nazo, nta muryango wari ufite, wigeze ugira igitekerezo cyo kuvuga utari ku bundi wakigera mu gisirikare nanjye n'undi ko nari umuryango ufite, aba nindanye n'izi ngabo wamariye gukora ukavuga uti nanjye ngiye kuba umusirikare, wigeze ugira icyo gitekerezo? Icyo gitekerezo nanakigize ahubwo nkibana nabo ariko ntabwo byakundaga icyo gihe, kuko icyo gihe nari umwana. Ntabwo rero igisirikare cya RPF bemeraga ko hari abana bakijyamo, ntabwo tuba twujuje imyaka. Imyaka 8 nyuma yabo kubera ubushobozi n'ubwenge nakomeje kugaragaza mu baturanyi, bakomeje kujya bangira inama ko igisirikare atari ikintu cyanjye nk'umuntu ushaka kongera kubaka umuryango. Bakambwira ati oya, wihanganye n'ubundi igihe runaka uzakijyamo, ahubwo kurikira ishuri. Inshuro nyinshi cyane nashatse kwinjira mu gisirikare, rimwe na rimwe nasubizwayo bitewe n'uko koko bitari ibyanjye. Nyuma nza kumvira inama z'ababyeyi bandebiraga hirya no hino bameze ishuri, ariko bitavuze yuko uko byagenda kose igisirikare kindimo, nubwo ntarimo hari ariko ndi kumwe nabo, kuko ibyo bankoreye uburyo bandokoye numva yuko
uri kumwe nabo mu sango kumwe nabo ndi kumwe nabo mu icyo icyo nasabwa cyaricyo cyose bagikora birumvikana birumvikana arani nkotanyi nawe Claude munyemerere guhira hangaha nge ndi byiringiro Daniel hari kindi wasigaje ya ntabwo nabora ku ita utagira ikintu uvuga ari umugabo ndabizi ko hari wa mugabo navugaga mani na gaba ntabwo narangiza iki kiganiro namushimiye njye nabuze ikintu nakora ntekereza ko batanabizi ko kuko njye naracecetse cyane ngira ngo ni ubwa mbere natanga ubuhamya bwanjye mu myaka 27 Jenoside ubaye inganzo muhamya ariko rwose ntabwo narangiza ntamushimiye ati yarakuze kandi n'intwari yitanze muri byinshi kugira ngo arokore ubuzima bwacu nubwo hari aho yagize gutya wenda kubera ubushobozi buke yari afite ariko yagaragaje yuko afite ubushobozi twese twagomba kuba ntekereza yuko atari natwe twenyine hari n'abandi hirya no hino yagiye arokora nk'uko amakuru agenda kandi gusa ndahari ndamushimira cyane murakoze cyane kandi dufashe mu mugongo ababuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu cyumweru 1994 turavuze ngo mukomere mwiyubake amahirwe dufite igihugu kizima dufite igihugu kidutoza indangagaciro nziza kandi muhumure ntibizongera uwo urebye ikiganiro aho waba uri hose mu bice by'isi bitandukanye yaba mu Rwanda muri Afurika uwo wabasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda nawe ugire isomo ukuramo kandi nawe umuturanyi wawe ahari uzi ko yagizweho ingaruka na Jenoside yakorewe Abatutsi igihe cy'umufasha muri ibi bihe turimo by'umwihariko byayibuka mu minsi 100 ariko no mu minsi 7 igihe cy'umufasha ubu hari gahunda y'urubyiruko byagiye bitegura nk'urubyiruko nkatwe ngo nko muri gahunda z'urubyiruko hari ukubakira abasizwe iheruheru na Jenoside hari ukubafasha mu buryo butandukanye uwo ni umusanzu nawe ku gihugu nubwo twavuga ko ingabo za RPF inkotanyi bahagaritse Jenoside babohora u Rwanda ariko nawe hari icyo wakora muri iyi minsi nawe ukazaba intwari ndabashimiye rero ibiganiro nk'ibi tuzakomeza kugenda tubikora turabashimiye ko mwabashije guha agaciro iki kiganiro mukagitega mukagikurikira Imana ibahe umugisha Ciao, ciao.